Hari ubwo wumva indirimbo bwa mbere ukagira ngo ni indirimbo isanzwe, eh? Ariko uko ugenda uyumva, uyisubiramo gahoro gahoro, ugatangira kubona ko inyuma y'iyo ndirimbo hari inkuru iteye ubwoba, inkuru y'amayobera cyangwa se indi nkuru idasanzwe uba ukwiye kumenya. Hari n'indirimbo ituma wibaza uti: "Ese umuntu yakunda umuhanzi cyane ku buryo urwo rukundo rwahinduka uburwayi, eh?" Uyu munsi rero ndashaka kubabwira inkuru y'indirimbo imwe mu ndirimbo zakunzwe cyane mu mateka ya hip hop. Ni indirimbo yitwa Stain, ikaba indirimbo ya Eminem yakoranye na Dido. Ariko mbere y'uko dutangira, Stain ndagira ngo mbabwire ko ntabwo ari umuntu muri rusange, ntabwo ari umuntu wasanzwe warabayeho, wapi. Ni umuntu watekerejwe n'umuhanzi Eminem, ariko inkuru ye ntabwo ari fiction gusa, ahubwo ishingiye ku bintu byabayeho mu buzima bwa Eminem. Igitangaje kurushaho, izina Stain ubwaryo ryaje guhinduka ijambo rikoreshwa ku isi yose, risobanura umufana ukabije cyangwa se umufana ukunda umuhanzi cyangwa umu artiste.